ibikoresho by'umunsi wo tugiye guhera muri kiyasi, turareba kuri pattern 1 kuri cyangwa pattern ya mbere, turareba amanota yose arimo. Ushobora kuyakoresha ucuranga jazz, ushobora kuyakoresha ucuranga blues, cyangwa se ushobora no kuyavanga n'izindi style zisanzwe dukunze gukoresha hano mu Rwanda. Ndazi kujya nkwereka buri rugero ukuntu ushobora gufata inota riri 7 chords ukayicurangana n'andi manota, ku buryo ushobora kwicara ugakora suite cyangwa se progression ziryoshye, ku buryo nawe ushobora gucuranga ukumva nyine ibintu biryoheye amatwi yawe. So reka duhere muri C major, D diminished 7, duhite tujya kuri E major 7, tuve kuri E major 7 tujye kuri E minor 7, tuve kuri E minor 7 tujye kuri D minor 7, tuve kuri D minor 7 tujye kuri F major, tuve kuri F major tujye kuri G major, tuve kuri G major duhita dufata C iri extended cyangwa se C. Urabona ko C ifashe gutya, iyi ni C major cyangwa se ihita iba extended. Urabona iyi C tuba dufite hano ni kimwe ngiyi. Tuve kuri C tujye kuri G major 9. None kwa ngo izi progression, reka tuvuge n'urugero ndamutse curanze C major nkacuranga E minor, G major 9 na F. Reka twumve ukuntu bishobora gusona. E minor 7, G minor 9, F. Urumva ko bisona neza. Kandi kantu gatoya, iyi D diminished uri kubona shape ikugora kuyifata ni kimwe, ifatwa kimwe. Ushobora kuyifata gutya cyangwa se ushobora kuyifata gutya, ushobora gucuranga gutya G major 9, E major 7, sorry, E diminished 7 hagati ya muri F. Noneho reka nkwereke ukuntu buri nota barifata neza ku buryo bitakugora. Nuko ngo uri muri kiyasi, C ni isanzwe ngira ngo urabirozi gutyo, agahita ujya kuri E major 7. E major 7 akenshi kunda kugora abantu kuyifata. E major 7 urabona ko mfashe ni C, mera hano kuri C, ntangirira hano kuri C. Noneho D diminished 7, ni gutyo uyifata, ugahita ujya kuri F cyangwa se ugahita uza hano kuri G. Izi licks nazo tuzazigaruka ari gucuranga amasoro, ku buryo ushobora gucuranga ibintu byawe ukajya mu biri sweet biryoshye. Ikindi kintu tugiye kurebaho ni ukuvuga iyi pattern twari turimo hano ni pattern ya C, ni ukuvuga ugeze hano. Iyi nayo ni C second version ya C, imvo zose ni C zisona kimwe. Ushobora kuza ugahera hano ukajya kuri G major 9, G major 9 ngira ngo urayiroze. G major 9 ubwo nuko iyi nindi pattern turimo. Ushobora kujya uhuza no muri pattern ya C, cyangwa se ugatuza kuri E minor 7. E minor 7 ni gutyo yifata. Ushobora gufata E minor 7 gutya,
ngira ngo urabibonye. Noneho tugeze muri iyi pattern imeze gutya, free pattern. Tugeze muri pattern ya gatatu. Muri pattern ya gatatu reka duhere kuri D minor 7, turafata gutya, tujye kuri G minor 7, tujye kuri A minor 7, tujye kuri E minor 7, tujye kuri E7. Kansubiremo gatoya. D minor 7, tujye kuri G minor 7, tujye kuri A minor 7, tujye kuri A minor 7, tujye kuri E7. Indi course tugiye guhita dukurikizaho ni iyo twita F major 9. Ni ukuvuga ngo F major 9 ukuntu uyifata, uvuye hano kuri E7 uhituza gutya. Iyi ni F major 7, kimwe nk'uko iyi ni F major 7. Ni ukuvuga ngo course dufite hano ushobora no guhita uza hano kuri iyi F minor 9, ni kimwe nk'aha C major 9. Iyi ni C major 9. Chords ubu dufite ni iyi ngiyi, iyi ni yo C. F, iyi ni F. Chords ni F. F. Noneho reka duhuze aya makosi ducurange hano yose kugira ngo urebe. D minor 7, G minor 7, A minor 7, E7, F major 9, ngira ngo wabibonye rero. None kwa ngo aya manota yose nkweretse hano muri pattern ya C. Hari indi manota y'ingenzi utagomba kwibagirwamo. Tuvuge nk'ahanga, urabona hano iyi course dufite. Iyi course dufite hano ni G major 7. Kuba iyi ni G. G major 7, G major 7, ugahituza kuri iyi ni C diminished 7, C diminished 7, G major 7, D diminished 7, D diminished 7, iyi ni D diminished 7. Noneho aya manota yose ducurangiye hano reka nyakurikiranye yose kugira ngo ubibone neza. Nkoremo progression ku buryo ushobora kwicuranga. Ushobora kugenda ubona ideas ukavanga progression ufite mu pattern ya gatatu ukazivanga n'izo hepfo. D7, E minor 7, D minor 7, G major 9. A minor 7,
ngira ngo uri kubibona. Akandi ga progression gato tugiye kurebaho bukaguhereza ideas ni muri C sharp, C sharp, E flat diminished 7, A major 7. Reka tucuranga wumve ukuntu bimeze. Ushobora gucuranga ibintu kandi ukumva biraryoshye biryoheye n'amatwi ukoresheje izi progression. Ni progression ziryoshye cyane. Murabona hano muri C sharp ko amanota kenshi kuri gitari akenshi aba ari movable. Nikango urabona ko hano ucuranze E flat, E flat minus 7, ushobora kuyimura ikaba E diminished 7. Urabona E flat amanota akenshi ari movable. Ifashe shape imwe ukayifata mu mutwe naho shape yawe igenda imuvinga movable. Shape yawe iramuvinga tu. None kuvuga ngo ndi muri key ya E sharp minor, nacurangaga E sharp minor, E flat minor, E7 major. Yeah. Niko ngo izi progression za tuvuge uri nko muri E sharp minor na bidasanzwe. Urabona turi muri key ya E. Ndi muri key ya E ushobora gucuranga E. Urabona ko misafata G sharp major E. Yanga se kuri numbering system, reka dukoreshe numbering system kugira ngo bitakugora cyane kubyumva. Tuvuge E sharp minor, E major ikibe 1 4 5 none urabona impamvu nkoze ibi ngibi ni ukugira ngo ubone progression zisanzwe akenshi abantu bamenyereye. Urabona abantu bakunze gucuranga 1 4 5 na 6. Noneho reka nshyiremo na jazz progression. Izi progression nshyiremo na jazz progression kugira ngo byumve neza, ku buryo nawe ushobora kwicara ugatekereza concept yawe ku buryo wabigenza. Kama ucuranga C sharp minor, G sharp major, so G E,
wayavanga uko ubyumva wowe. E flat diminished, E sharp major 4, E sharp major 1, nk'ibyo ngibyo, cyangwa se uri na hano tuvuga uri muri E cyangwa se 1 yacu, ushobora kuza ahandi ni muri 4 pattern ya F ya none ugeze hano nk'uko nabikweretse muri progression. None nkavanga iyi pattern turimo kare nakweretse, wibuke muri key ya C ukuntu twashoboraga amanota, wongere usubize video yawe inyuma urebe ukuntu amanota yo muri C twayakurikiranyije, wongere ugaruke urebe na hano muri key ya C sharp urebe ukuntu twayakurikiranyije, urebe tubona bihura. Cyangwa iyi pattern ngezemo ibyo ngibyo. Noneho utundi progression twiza ushobora kujya ukoreraho imyitozo. Reka tuze nko muri key ya G, progression dore uko nabicurangaga neza. G major 2, A minor 5 ya G cyangwa D, C, ahanga ushobora no kongeramo akambere. Hari n'akandi ushobora kugikoreraho imyitozo.
nshobora gufata G n'ubundi still turacyari muri G. Iyi ni progression isanzwe G, nsubiremo rimwe, ni kuvuga ni ahangaha ushobora kuhasanga A major 9 kimwe nk'uko iyi G kugira ngo ubone G7 that is ubu ni bwo buryo, cyangwa G7 G major 7. Ni nota rikunze gukoresha cyane. Iyi ni B7 ikunze gukoreshwa cyane. Kandi kantu kamwe k'ingenzi kari gasigaye ushobora kujya ucuranga akenshi nk'iyo abantu usibye ko ngiye kukwereka scales, blues scales, jazz scales, akenshi muri iyi part ntitugire muri G. Turaje tubirebeho. Igice tugezemo tugiye kurebera hamwe scales, uburyo ushobora gukora practice. Iri somo nk'uko nabivuze ni ku bantu bari advanced, intermediate. Ku ba beginner biragoye cyane, ni ukuvuga ngo birasaba ko hari ahantu nyine uba ugeze ucuranga. Ni ukuvuga ngo tugiye kurebera hamwe practice ushobora gukora ukimprovinga solo yawe, uburyo ucuranga solo, uburyo ugendamo, ku buryo nyine wumva uri gucuranga ibintu biri test. Ni ukuvuga ngo ibanga riba rihari uko ubyutse buri munsi ugomba gukora practice ya scale cyane, ugakora ama scale cyane, ukabikora bifite melody, ukajya ukora udusoro dufite melody. Akenshi ibyo bintu birafasha cyane. Ni ukuvuga ngo reka dukorere muri key ya A sharp major. A sharp major 7 iyi ngiyi. Noneho partner ushaka ko izi scales ushaka kuzigira blues, ni ukuvuga ngo blues notes ahantu ziri. Iyi ni blues note, iyi ni blues note.
pattern 1. Sorry. Ikindi akenshi gucuranga amajazz, amablues bisaba ugende chromatically nta note utaruka. Nk'urugero that's blues. Andi pattern tugiyemo iyi pattern nayo ni ukuvuga ngo blues note iri hano. Naka blues note ni ukuvuga ngo major scale. Iyi ni major scale. None blues note ya hano niho hari blues note. Pattern turangije ya kabiri. Noneho indi pattern tugezemo ni pattern ya hano, blues note. Nashaka kugakupa turi muri keya nk'uko nabibabwiye n'ubundi turacyari muri keya A sharp. Tugeze muri pattern ya gatatu. Dukomeze. Tugeze muri pattern ya gatatu. Scales dore uko imeze, major scale. Noneho blues scale hano uko imeze ni ukuvuga ngo blues notes ziri blues note.
indi pattern turangije. None indi pattern tugeze muri pattern ya kane. Pattern ya kane blues note yayo, blues note yayo iri hano. Nikanga blues note yayo iri hano. Uko major scale yayo blues note iri hano. Muri pattern ya gatanu. Pattern ya gatanu blues note. Ngi blues note hano. Ko major scale ni pentatonic scale sol. Major scale sol. Ya ini major scale ko blues note iri hano. Nanga. Tugaruka kuri pattern twahereye. Ibingibi nuko ngo ikintu biba bisaba kanze naje ngucurangira uturirimbo dushya twa blues, mwereke chords progression, mwereke solo zazo, ndagerageza guhuza jazz progression twize, nongere muze na blues ku buryo nabwo baragira icyo usigana. Ndakeka ubutaza ucuranga neza. Niba hari ikibazo ufite cyangwa se niba hari ibindi nakwigisha ukundi kuntu, cyangwa se niba uri gutangira, cyangwa se niba ugezemo hagati ukaba wabona ari byo utari kumva, uze kunyandikira kanze ndaje nguhe contact zanjye. Ino ndirimbo noneho tugiye kureba ni ya Tracy Chapman, ni blues. Ni blues iri muri key ya F sharp. F sharp. indirimbo ukuntu yayikoze ni 1-4-5.
pattern ni ukuvuga ngo blues chords zirimo izi ni zo blues mode. Ni ukuvuga ngo progression ni 1 Chapman. CG V minor. gutya icuranze indirimbo nto.
indirimbo twacurangaga iri muri ki ni D minor. Nakavuga ngo amanota arimo hano uko twagendaga ni ukuvuga ngo tugendeye no ku byo twize kare indirimbo ukuntu icuranze iyi patena iraduhereza iyi ni D major. Aya manota reka ngerageze nyahuze na major chords kugira ngo ubyumve. Ni ukuvuga ngo ushobora kuhasanga discos cyangwa aya manota yose twize ngo ikintu ndi gukoresha ubu ngubu ni shapes nitaye ku mazina. Ni ukuvuga ngo nitaye kuba izina ngo rifite chords n'iyi n'ingi urabona ni A-7 ariko turi uvuga ngo ugendere ngo amazina
nuko ibyo nabyo tuzabyiga mu gice gikurikiraho, ukuntu bita amazina, ku buryo ushobora gufata nk'inota ukamenya ngo iyi ni E-7. Ibyo byose tuzabyiga mu gice gikurikiraho gitaha. Ni ukuvuga ngo hose iyo umaze gufata gita amanota aba ari shapes, amanota menshi aramuvinga kuri gita, ku buryo urimuvinga igahita ryitwa ukundi. Nama inversion menshi, na inversion nyinshi ntabwo ziba ari ngombwa, ntabwo bifashe ko ushobora kumuvinga muri key runaka ukajyana mu yindi key. Ni ukuvuga ngo nabyo twaryize kare. F sharp major, major, sorry, this goes in B minor, sorry. B minor, F sharp major, G, A, G flat, F, yeah. Icuranze ni ya Eric Clapton. Kanzi ndazi kuguha link hepfo, niba ushaka kudownloadinga copy yayo ya original uzibe wayidownloadinga kugira ngo kwiga indirimbo bize kukorohera. Ugize ikindi kibazo wagira ku buryo indirimbo icuranze, yaba amanota, ushobora kumbaza. Ushaka kwiga ukoresheje numbering system twabikora, ukoresheje amazina, ariko abantu benshi bakunda gukoresha numbering system bakoresha imibare kurenza gukoresha amazina, kuko amazina kenshi birabagora kubifata. Nubwo ibyo ngiye mprefera cyane kwiga teori neza, inota ukabikora. No mu gice gikurikiraho tuzigukuru bakora amanota, ukuntu ushobora kwicara ukavuga ngo se G yavuyeho, G chords yavuye he, iyo bita 5 yayo ukavuga ngo yavuye he, ariyo D major, cyangwa se C yavuye he. Byinshi cyane gutaha, ibyo byose tuzabireba mu gice gikurikiraho. Noneho nashaka kubakurikira.